cyanjye yego twicajwe hano no kugira ngo dusabe imbabazi abanyarwanda bose muri rusange ndetse cyane cyane by'umwihariko umuryango wa ARG. yego Tubasabye imbabazi kubw'ikiganiro twakoze tutashishoje ndetse tudafite n'amakuru ahagije. yego Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko dukoze ikiganiro natwe twarabibonye ko twakoze ikosa, yego tubona yuko na kimwe namwe mu magambo twavuze yakoreshejwe na biriya. yego Ntabwo byadushimishije, yego ndetse kuba bitaradushimishije turi ba nyir'ubwite bo kubivuga birumvikana ko mwebweho byarabababaje cyane. yego Buri muntu wese wababajwe n'ikiganiro nakoze n'amagambo navuze, tubasabye imbabazi twivuye inyuma ko bitazongera, by'umwihariko ARG, umuryango wa ARG. Turasaba imbabazi ku giti cyanjye, wenda n'abandi baraza kubivuga kubw'amagambo atari meza amwe namwe twagiye dukoresha tutashishoje, tutasobanukiwe ndetse tudafite n'amakuru neza. Twebwe ntago twizeye neza ko imbabazi tuzikwiye, nicyo nshatse kuvuga. Ariko kuko tuzi ko umutima w'urukundo murawufite, umutima w'imbabazi murawugira, ubumuntu murawugendana, twizeye neza ko mwatubabarira. Ariko ku giti cyacu twe tuzi neza ko ibyo twakoze ni bibi cyane. Njyewe ndasaba imbabazi abanyarwanda bose bagizweho ingaruka n'ikiganiro twakoze, by'umwihariko umuryango wa ARG. yego Njyewe ndasaba imbabazi cyane kuko numvishe umuryango wa ARG, njyewe nabyumvishe nabi, sinabisobanukirwa, aribwo navugaga biriya. Mbasabye imbabazi rwose mbikuye ku mutima yuko ibyo nakoze bitazongera. Njyewe ARG nayibayemo, uko nari nabyumvishe bari kubifata ntago ariko bimeze. ntabwo wigeze ushishoza? Ntago nigeze nshishoza pe, ariyo mpamvu nicanga mbasaba imbabazi. yego ARG kuba narayibayemo, yego nababwiye ko habagamo ibice bitatu. yego Habagamo umunyamuryango shingiro ariwe mwana warihirwaga na FARG. yego Hakabamo umunyamuryango w'umuyoboke ariwe mwana utarihirwa na FARG. yego Hakabamo n'umunyamuryango w'umunyacyubahiro, harimo abadiregiteri, abaprofeseri n'abandi muri rusange. yego Ubwo rero nkaba njyewe narabyumvishe nabi, nkaza kuri kamera nkabivuga uko bitari. Ni ukuri mbasabye imbabazi kandi cyane. Mu buzima bwanjye no muri kamere yanjye nkunda igihugu cyanjye, yego kubera yuko ndi umunyarwanda yego kandi igihugu cyanjye kimaye amahoro. yego Nagikuriyemo, nakivukiyemo, yego naboneyemo amahoro. Ntago ntekereza yuko kuba mwaratekereje ibyo ngibyo kwenda kubw'ikiganiro cyasohotse, yego ntago ndi umwe mu bashobora na rimwe icyo bama cyose, yego nanabamare impungenge, Yego. icyakorwa cyose, icyo bama cyose. Ntago njyewe ndi umwe mu bana bakishyurwa kugira ngo ngambanire igihugu cyanjye. Yego. Mbamare impungenge rero, ni muhumure, mutuze, mwumve mutuje, nta kibazo. Habayeho kudasobanukirwa, habaho kudashishoza. ARG yahozeho, n'ubu niyihari. Yego. ARG nayibayemo, yego nzi ibikorwa byayo byiza Yego. byinshi, yego nta gikorwa cyayo kibi nzi. yego Kuba byaragenze kuriya si uko twari tugambiriye ikibi, yego ahubwo bamwe mu bo tutifuzaga ko bakoresha na rimwe mu ijambo ryacu. yego Ni biriya byondi, njye niko nabyita, yego kubera yuko umuntu utankundira igihugu yego nta n'izina namubonera. yego Namwita ikintu, sinamwita umuntu, kuko bya bigarasha bishaka kubiba amacakubiri mu bana batoya, byirirwa bikoresha social media, dore ko byanagerageje gushaka gukoresha kimwe mu biganiro twakoze, kagerageza kugikoresha nabi. Uyu munsi mpamya neza nashidikanya yuko hari ubutumwa twakagombye kugenera izo ngegera, ibyo bigarasha, sibyo, kugira ngo binasobanukirwe yuko
turiho mu gihugu cyacu tubayeho neza, byaragiye birangara kubera ko byagize ubwoba bwo kuba ahantu heza, ahubwo bigira umutima wo kujya kubaho ahantu habi byihishe, bitagira serivisi n'imwe bibona nziza tuzibonera ku gihe. Mpamya neza ko hari bumwe mu butumwa dushobora kubagenera. Nabonye harimo abasore, nabonye harimo abasaza, nabonye harimo abakecuru. Mpamya ko hari ubutumwa dushobora kubagenera. Ngiye ikintu navuga kuri uyu muntu, birababaje gukura ugakurira ubusa, ugasaza ugasazira ubusa. Birababaje kubona umuntu uzi u Rwanda rwa kera akaba abona n'urw'ubu ari we wa mbere utera intambwe kujya kuruvuga nabi. Birababaje. U Rwanda rwa kera dufite aho twavuye, dufite naho tugeze, tuzi naho dushaka kugera imbere hacu. Sinzi impamvu rero umusaza nk'uyu ufite imvi mu mutwe, umutwe we watandukanye n'ubwonko. Birababaje cyane. Ni ukuvuga ngo umutwe we wakoze divorce n'ubwonko, kuko yaba afite ubwonko mu mutwe we bitaratandukanye yakabaye yatekereza neza. Impamvu ubona gutya nisiga utuvuta tukamfata nuko turi mu Rwanda rwiza. Ntabwo wabona umwanya wo kwisiga utariye, ntiwabona umwanya wo kwisiga udafite umutekano, ntiwabona umwanya wo kwisiga udafite ubuyobozi bwiza. Niyo mpamvu rero iki kigarasha ni benshi. Haro bita ngo ni Pascal Nizeyimana na Felicite Mwemayire. Ndahera kuri aka kana k'umugirigiri ngo ni Mugirente TV. Aka kana, aka kantu, akana we koko igihe ugezemo hari cyo gushyira amaboko hamwe n'abandi mugakorera igihugu cyababyaye, hari cyo kujya hari ukavuga ibyiza by'igihugu cyawe, hari cyo gushakisha imibereho koko n'ubundi kugira ngo utere imbere. Ubu igihe ugezemo nicyo gufata ubucucu n'uburofa bwose n'urwangano no kubibi bibi no gutesha agaciro igihugu cyakubyaye. Ntabwo ushobora kwicara ugatekereza ati igihugu cyarambyaye. Hari impamvu mama yambyariye mu gihugu cy'u Rwanda. Hari impamvu niswe umunyarwanda. Reka mbe proud yabyo. Kandi nimba proud uvuge n'ibyiza by'igihugu cyawe. Hari impamvu igihugu cyawe wakivukiyemo, umuyaga nuze ngo kujyane, wari uruhinja urakura ubaho ungana uko nguko. Imana wagize ikakurindira i Rwanda, nuko mu Rwanda hari umutekano. Ubwo amahirwe wagize yo kuba ugihumeka, amahirwe wagize yo kuba waravutse ukabaho, amahirwe yo uko wagize ugakuraho kujya ukurira, ukuraho kujya ukorera ibyiza igihugu cyawe. Ibukora n'Imana ntibikunda, kuko ngo yirirwa ahandi gataha i Rwanda. Hari impamvu ari itaha. Uri gusebya igihugu Imana itahamo. Yirirwa ahandi gataha i Rwanda. Uzi impamvu ari itaha? Buriya igihugu kitarimo amahoro yakirirwamo, sibyo? Yakirirwamo ariko ntiyakiraramo. Nongeye kubaha ikaze mwebwe tubana umunsi ku munsi hano kuri Ranger Ryan TV. Uyu wumva kuri microphone ni Ranger, mazina nyakuri ni Uzamwana Christian. Nkwifuriza kugira ibihe byiza aho udukurikiye mu mande z'isi yose. Jessica, nizere ko umeze neza, nizere ko ushima Imana. Soni nawe nizere ko umeze neza kandi kuri amahoro. Jessica, umeze gute? Meze neza, ndashima Imana, ndakomeye, ndamahoro. Umeze neza, urashima Imana, urakomeye kandi uramahoro. Soni, wowe umeze gute? Meze neza, ndashima Imana, rwose mfite amahoro asesuye. Yego, ngira ngo rero by'umwihariko impamvu dufashe uyu mwanya kugira ngo dukore kino kiganiro ni ukugira ngo by'umwihariko tuze kubasha gusabiramo imbabazi kubw'ikiganiro duherutse gutambutsa hatabayeho gushishoza ndetse no kudasobanukirwa. By'umwihariko tukaza kugenda tubigarukaho dusaba imbabazi muri rusange abanyarwanda, by'umwihariko umuryango wa ARG. Jessica, reka nkuhe ikaze. Uri umwe mu bantu video zawe za trendinze, by'umwihariko zigakoreshwa n'abarwanya ubutegetsi bwacu bw'igihugu kandi bwiza budutoza kuba umuntu umwe. Ibyo rero twebwe nk'abanyarwanda, twebwe nk'urubyiruko ntabwo byigeze bidushimisha mbere na mbere. Tukaba twagira ngo dusabe imbabazi muri rusange abanyarwanda. Jessica,
kanguhe ikaze. murakoze cyane. Mbere na mbere nk'uko ubivuze nanjye ndunga mu ryo uvuze. Yego. Twicaye kuri kamera za Ranger Lion TV ngiye ku giti cyanjye. Yego. Twicajwe hano no kugira ngo dusabe imbabazi abanyarwanda bose muri rusange, ndetse cyane cyane by'umwihariko umuryango wa ARG. Yego. Tubasabye imbabazi kubw'ikiganiro twakoze tutashishoje ndetse tudafite n'amakuru ahagije. Yego. Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko dukoze ikiganiro natwe twarabibonye ko twakoze ikosa. Yego. Tubona yuko na kimwe namwe mu magambo twavuze yakoreshejwe na biriya. Yego. Ntago byadushimishije. Yego. Ndetse kuba bitaradushimishije turi ba nyir'ubwite bo kubivuga, birumvikana ko mwebweho byarabababaje cyane. Buri muntu wese wababajwe n'ikiganiro nakoze n'amagambo navuze akababazwa cyangwa se bikamutera ibindi bibazo, tubasabye imbabazi twivuye inyuma ko bitazongera. Ikindi cyane cyane ariko nkuko nabivuze by'umwihariko ARG, umuryango wa ARG, turasaba imbabazi ku giti cyanjye, wenda n'abandi baraza kubivuga kubw'amagambo atari meza amwe namwe twagiye dukoresha tutashishoje, tutasobanukiwe ndetse tudafite n'amakuru neza. Yego. Wenda ngira ngo abandi bo baraza kwivugira, ntago ndi buvugire buri muntu hano. Ngira ngo nasaba Soni nawe agasaba imbabazi kuko hari bamwe batabyakiriye neza kandi hari abo byakomerekeje, hari abanyarwanda byababaje, hari uriya muryango muri rusange usanzwe ukora ibikorwa byiza batabyakiriye neza. Yego, kandi koko ibaze twebwe ubwacu nimba natwe twarabibonye tukavuga uti ibi bintu twakoze si byiza, by'umwihariko bikifashishwa n'inyangarwanda zishaka gutembagaza ubutegetsi bw'igihugu cyangwa se zishaka kubiba imbuto mbi mu rubyiruko rw'u Rwanda. Natwe turi abanyarwanda ntabwo ibyo bintu dushobora kubyishimira, dushobora kubyifuza kuko amwe mu mateka yaranze igihugu turayazi. Soni, reka ngusabe rero nawe ugire icyo uvuga. Murakoze. Njyewe ndasaba imbabazi abanyarwanda bose, by'umwihariko umuryango wa ARG. Yego. Njyewe ndasaba imbabazi cyane kuko numvishe umuryango wa ARG, njyewe nabyumvishe nabi, sinabisobanukirwa, aribwo navugaga biriya. Mbasabye imbabazi rwose mbikuye ku mutima yuko ibyo nakoze bitazongera. Njyewe ARG nayibayemo, uko nari nabyumvishe bari kubifata ntago ariko bimeze. Ntago wigeze ushishoza? Ntago nigeze nshishoza pe. Ariyo mpamvu nicanga mbasaba imbabazi. Yego. ARG kuba narayibayemo, yego, nababwiye ko habagamo ibice bitatu. Habagamo ibice bitatu. Yego. Habagamo umunyamuryango shingiro ariwe mwana warihirwaga na FARG. Yego. Hakabamo umunyamuryango w'umuyoboke ariwe mwana utarihirwa na FARG. Yego. Hakabamo n'umunyamuryango w'umunyacyubahiro, harimo abadirekiteri, abaprofeseri n'abandi muri rusange. Yego. Ubwo rero nkaba njyewe narabyumvishe nabi, nkaza kuri kamera nkabivuga uko bitari, ni ukuri mbasabye imbabazi kandi cyane. Ikintu uko nari mbyiteze ntago ariko byagenze. Yego. Nkaba ndi kugayana bari na ziriya nyangarwanda zakoresheje amajwi yanjye bagafata ibyo navuze bakajya babikora uko ntabishakaga. Yego. Nuko rawanga rwose mbasabye imbabazi. Rwose dukomeje gusaba imbabazi muri rusange, by'umwihariko n'iyi social media yabitangaje ikomeje gusaba imbabazi. Si ibyo gusa kandi hari bamwe mu bagiye bibaza kuba wenda twarakoresheje ijambo club, ibyo nabyo reka twongere tubisabire imbabazi. Nanjye ndasaba imbabazi. ARG si club, ARG ni umuryango. Ibyo nabyo tubisabiye imbabazi kandi imbabazi zacu zivuye ku mutima.
twizere ko turi buze kuzihabwa. Jessica, si ibyo gusa kandi hari bamwe bashobora kuba baragufashe mu yindi sura itandukanye nuko bari basanzwe bakuzi mu biganiro bindi bigenda bitambuka, batekereza ko wenda waba warahawe amafaranga n'inyangarwanda kugira ngo wenda utangaze biriya. Icyo nacyo nifuza ko wagishyiraho umucyo, byaba byiza cyane. Murakoze cyane. Icyo ndi buvuge aho ngaho, mu buzima bwanjye no muri kamere yanjye nkunda igihugu cyanjye. Yego. Kubera yuko ndi umunyarwanda kandi igihugu cyanjye kimaye amahoro. Nagikuriyemo, nakivukiyemo, naboneyemo amahoro. Ntago ntekereza yuko kuba mwaratekereje ibyo ngibyo kwenda kubw'ikiganiro cyasohotse, ntago ndi umwe mu bashobora na rimwe icyo bama cyose nanabamare impungenge, icyakorwa cyose, icyo bama cyose, ntago ngewe ndi umwe mu bana bakishyurwa kugira ngo ngambanira igihugu cyanjye. Sinzi uko nabisobanura, ariko abo babivuze ntekereza neza ko akami ka muntu n'umutima we, kandi ntago nsanzwe mbarizwa muri ibyo bikorwa, nta n'ikimenyetso kindi mufite cyerekana yuko mba muri ibyo bikorwa. Yego, kubitekereza mufite uburenganzira bwo kubitekereza, ariko siko biri. Ngewe sinagambanira igihugu cyanjye, kubera yuko uninjiye neza mu byanjye wasanga ndi umuntu udashobora kubarizwa muri icyo kintu. Mbamara impungenge rero, ni muhumure, mutuze, mwumve mutuje, nta kibazo. Habayeho kudasobanukirwa, habaho kudashishoza. ARG yahozeho, n'ubu niyihari. ARG nayibayemo, nzi ibikorwa byayo byiza byinshi, nta gikorwa cyayo kibi nzi. Kuba byaragenze kuriya si uko twari tugambiriye ikibi, ahubwo bamwe mu bo tutifuzaga ko bakoresha na rimwe mu ijambo ryacu. Ni biriya byondi, nge niko nabyita. Kubera yuko umuntu utankundira igihugu nta n'izina namubonera. Namwita ikintu, sinamwita umuntu, kuko umuntu wese usa naho ari ku ruhande ntariho, ntago uwo muntu twahuriza ku kintu kimwe, nta nubwo twahurira mu kintu runaka. Hari benshi nyine babifashe uko, kubasobanurira ko uwo atari nge, uwo ntago ari nge, uwo si nge, uwo si nge, sinawe nahoze ndiwe, sinzigera mba n'umwe muri abo bantu bakishyurwa ngo bakore ibyo bintu. Kuko niba mubizi neza, ibiganiro byinshi nkora ibiganiro biganisha ku kuba nasigasira igihugu cyanjye n'abakirimo. Dukora ibiganiro byo kubaka igihugu, ntabwo twigeze na rimwe dukora ibiganiro byo gusenya igihugu. Icyabaye rero, mutubabarire, tubasabye imbabazi zivuye mu mutima. Abanyarwanda bose, cyane cyane umuryango wa ARG, cyabayeho ntekereza ko nikosa. Tubasabye rero imbabazi, ni muri urwo rwego twese uko turi batatu twongeye guhurira ahangaha. Jessica, nanone uyu munsi mpamya neza ko hari isomo cyangwa se hari n'ikindi tuba tugomba guhita dufata umwanya tukigisha bya byondi, bya bigarasha bishaka kubiba amacakubiri mu bana batoya, byirirwa bikoresha social media, dore ko byanagerageje gushaka gukoresha kimwe mu biganiro twakoze, kagerageza kugikoresha nabi. Uyu munsi mpamya neza nashidikanya yuko hari ubutumwa twakagombye kugenera izo ngegera, ibyo bigarasha, sibyo, kugira ngo binasobanukirwe yuko turiho mu gihugu cyacu, tubayeho neza. Byaragiye birangara kubera ko byagize ubwoba bwo kuba ahantu heza, ahubwo bigira umutima wo kujya kubaho ahantu habi byihishe, bitagira serivisi n'imwe bibona nziza tuzibonera ku gihe. Mpamya neza ko
hari bumwe mu butumwa dushobora kubagenera. Nabonye harimo abasore, nabonye harimo abasaza, nabonye harimo abakecuru, mpamya ko hari ubutumwa dushobora kubagenera. njye ikintu ndi bugenera abo bantu, birababaje kubona umusaza, birababaje kubona umusore cyangwa umugore ushobora gukura ijambo mu kanwa ke ashaka kurwanya iwabo. Yego. Ndagira ngo mbwira abo bantu, nabonye mwaravuze byinshi, munahimba n'ibidahari, yewe mushaka no gusesengura ibintu bitari byo mu buryo butari bwo. Yego. Ndagira ngo mbabwire mu ijambo ryanjye nk'uko nabyivugiye nanone, igihugu cyacu, ubuyobozi dufite turabwizeye kandi burashoboye. Yego. Ubizi isaha tuvugana umutekano uri mu Rwanda uboneka hake. Yego. Dufite umutekano, dufite ubuyobozi bwiza, ndetse ikiyongereyeho turabagaya cyane. Yego. Turabagaya, nta n'izina twababonera kubera yuko muragayitse, muri inkundamugayo. Yego. Kubona muhunga iwanyu mutaburiyeyo amahoro, mutaburiyeyo ibyo kurya, mutaburiyeyo ibitotsi, mwebwe ubwanyu mugahuruduka mugatumuka mukajya iyo bigwa, mwarangiza mukifuza gukoresha akabonetse kose ko mutoraguye kose kugira ngo mudusebereze igihugu. Njyewe ndi umwana w'imyaka 22 ndabisubiramo, mu myaka 22 maze mfite amahoro, dufite umutekano. Yego. Ndetse ikiyongereyeho kirenze ibyo byose, dutozwa kugira ubumwe. Yego. Niyo mpamvu mubona twicaye ahangaha. Ikindi dutozwa uburere. Niyo mpamvu mubona twicaye ahangaha. Abanyarwanda dufite ubumwe, dufite uburezi bwiza, dufite ubuyobozi bwiza, dufite indangagaciro nk'abanyarwanda, ikiyongereyeho dufite umutekano. Sinshobora kumva ukuntu wowe rero cyondi kigarasha ushobora kujya hariya ushesha kanguye umusore, umugore, aho kugira ngo abe uwa mbere mu kuvu. Ese iyo urebye aho u Rwanda rugeze, iyo urebye ibyo twigejejeho, iyo namwe ubwanyu murabizi ko dufite amahoro, dufite n'umutekano, ahubwo kamere yanyu yabazonze, niyo mudashobora gufata ngo murwanye muri mwebwe, mwumve yuko mugomba kwicara mugahurutura nta ndero ntaki, mukumve ko muri uzarebe ko hari umwana uri mu gihugu uvuga ni ndero nkeya, akavuga amagambo mabi asenya igihugu, akavuga amagambo mabi asebye igihugu. Yego. Ntago bishoboka kuko azi icyo akiriramo, azi umutekano agifitiyemo. Ubizi saha umunyarwanda aragenda saa sita z'ijoro akagera mu nzu, izi saha umunyarwanda ajya mu nzu akaryama. Dufite amahoro, dufite umutekano, ndabisubiramo, umutekano wacu uri ku rugero rwiza cyane, amahoro dufite ari ku rugero rwiza cyane, ubumwe dutozwa buri munsi. Ubumwe n'umwana w'imyaka 3 azamuka azi ikintu bita ubumwe. Yego. Urukundo, gushyira hamwe, umutekano, isuku yiraturanga buri munsi. None mbere na mbere urajya gusebya u Rwanda, u Rwanda rufite isuku, rufite umutekano, wowe ahuri nta bwinyegamburiro, ahuri no muri wowe n'isuku, kwikorera isuku muri wowe zarakunaniye. Ariko utegereje bamwe mu bantu bavuga rikagenda ngo bari gukura akantu. Mwakisubiyeho rero buriya, mwakisubiyeho, mwabitekerejeho, mukisubiraho, mugatekereza mukavuga tuti hariya ni iwacu, uko byagenda kose ni iwacu. Yego. Hano turi si iwacu. Yego. Abana batoya, ukumva ngo umwana mutoya w'imyaka 30 yishyuwe kugira ngo agende avuga ibyo gusara, se bakwishyura amafaranga angahe? Yego. Cyo kugira ngo ugurishe igihugu cyawe. Ibi byarabaye ariko bidusigira n'isomo. Byarabaye biratwigisha, byarabaye turasobanukirwa. Burya ikosa uzaryigiremo, twarasobanukiwe, twaramenye. Amahoro natwe ubwacu turabibona ko ahari, ubuyobozi bwiza natwe ubwacu turabibona ko buhari. Ariko abantu uvuza akantu gato bahise bakuririra, we stop, muhagarare, mukuremo ibyondi by'ibitekerezo bibi biri mu mutwe wanyu, ibitekerezo by'ibigarasha bibahindura namwe ibigarasha, mubikure muri mwe. Kuko ntago ari byiza naho bibaganisha. Ejo nejo bundi buriya hari ikintu nigiye aha, hari igihe tuvuga amagambo tutabasha gusubiza inyuma. Nawe uri kuvuga amagambo arwanya iwanyu, ariko
utabasha gusubiza inyuma ejo n'ejo bundi uzakenera urwakubyaye yego kandi urwakubyaye rwaguha icyo ahuri hataguha yego niho iwanyu wari bwabona umwana ujya gusebya iwabo atabuze icyo arya atabuze cyangwa atabuze amahoro atabuze uburyamo hari umwana usebya iwanyu ibyo babyita kuba inkundamugayo babita abana b'ibirara mufite ubugoryi yego mufite ubucucu bwinshi mu mutwe wanyu iyo mutabona mwe ni munakabakaba cyangwa ngo mwinukirize umunyarwanda izi saha yambaye inkweto umunyarwanda izi saha yamenye kwisiga uyu munsi arisiga utuvuta tukamufata uyu munsi arambara akaberwa akagenda nijoro nta wamuteze ngo amukubite n'uwo bateze agakubitwa uwo nguwo arabihanirwa kuko dufite ubuyobozi bwiza ariko wowe ubundi se wamenya gute ibyiza by'iwanyu utahazi utahagera ngo uhasure uhamenye yego ariko niba utanahageze ngo ubimenye ubyibonere reba bariyo barasute baragenda ute uravugana n'umuntu uri mu Rwanda imyaka 5 igashira atakubwiye ngo byagenze gutya atakubwiye ati byagenze uko ntabwo wumva yuko wowe afite amahoro n'umutekano aho urubibona kangahe ni hahora induru buri munsi izo nduru hari zo wumva iwacu ahubwo mushakira amakosa ahantu hose agatoragurijwe yego twasobanuye ibintu ko bitari kwibeshya bibaho ni nayo mpamvu twaje gusaba imbabazi kubera ko tutashishoje yego twaribeshye twakoze amakosa duciye bugufi dusaba imbabazi buri munyarwanda wese kandi buri muntu wese ajya agira amakenga kugira ngo bino bigarasha bisazi ubusa bikuriye ubusa bitazamwinjirira kuko namaze kumenya yuko hari abantu benshi koko nje ntabwo narinzi ko babikora ibyo ngibyo ngo byo kubishura bakagira iki niba bihari koko mube maso kandi mushishoze igihugu cyawe kiragukeneye nawe uragikeneye yego niyo mpamvu rero ugomba kuba maso ikintu icyo ari cyo cyose ntikizaba impamvu yo gutera umugongo igihugu cyawe ngube inkundamugayo b'ikigo ry'ubigicucu nk'ibi byondi n'ibigarasha byose Soni wenda nawe ushobora kugira icyo ubivugaho ndi kugira ngo wenda uri icyo uri buze kubivugaho gatoya Jess kugira hari amwe mu mafoto nagiye mbona yabimye mu bigarasha nkatungurwa n'ingano yabo nkatungurwa n'inuze kugira ngo wenda aze kugenda arebaho agira icyo agenera ubutumwa ibyo byondi hanyuma turaza kugenda dushyiramo ayo mafoto kugira ngo nuzakibona aho ariho hose kiri kuvuga azamenye ko ari igicucu azamenye ko ari ikigoryi ibyo bavuga bitagambiriye icyiza ku gihugu ahubwo bigambiriye ikibi ku gihugu kandi dukeneye gukomeza kubaka igihugu cyacu duhabwa interinete kugira ngo tubashe gukora ibi ngibi bigere kuri YouTube cyangwa se bigere ku zindi mbuga nkoranyambaga nuko tuba dufite interinete ku giciro cyiza ibindi bihugu bigiye bitandukanye usanga ushobora kwa uploadinga video ifite gigabyte ebyiri ukayaploadinga iminsi 5 ibyo rero ni opportunity twebwe tubona nk'urubyiruko iteka n'iteka iyo tubikoresheje neza tubibasha kubibyaza umusaruro kuko hari benshi cyane batunzwe n'ibi ngibi si hano mu Rwanda gusa ahubwo ni ku isi yose igihe cyose twabikoresheje neza niyo mpamvu rero igihe habayemo ikosa hakabaho no kudashishoza ndetse no kudasobanukirwa nyuma wamara gusobanukirwa ugaca bugufi ugasaba imbabazi ababyakiriye nabi abo byakomerekeje ab'umuryango wa ARG twese muri rusange abanyarwanda twongeye kubasaba imbabazi Soni nawe ushobora kugira icyo uvuga ku bigarasha nyuma Jessica akagenda ndebera gatoya njyewe ibi bigarasha ndabigaye kandi cyane nubwo batari mu Rwanda ariko rwarababyaye sibyo burya iyo uvukiye mu rugo ukaruhunga ukaruvamo ukagenda ni wowe mubi ntabwo umubyeyi wawe waba ari we mubi nta ukwirukanye ukagenda twebwe turi mu gihugu cy'amahoro cyiza dufite umutekano wuzuye dufite ubuyobozi bwiza umva njye bakoresheje amagambo navuze mu bagambanira igihugu je sindimo habe na gato ibyo navuze nuko ntari insobanukiwe nkabivuga ntabitekerejeho naho ARG ni umubyeyi tuzi ko abana yagiye irera
akenshi uburere bakuye muri ARG hanze y'ishuri bwarabafashije. yego Yabigishije kuba ababyeyi, ibigisha kwita ku bandi, ibigisha ibyiza byose. Nzi yuko umuntu wese waciye muri ARG izi saha ahagaze neza. yego Rero sinshyigikiye abantu bagenda batoragurizwa utwo babonye twose kugira ngo basebye igihugu cyacu. Ibyo bigarashi, ibyo bigoryi, ibyo bicucu, ibyo bigoryi bitagira ubwenge. Ese niyo udatekereje ku byo uri kuvuga, ntutekereze ku ibyo ushaka gukora, nta nubwo wagirira impuhwe nawe wasize mu Rwanda. Ese abo wasize mu Rwanda bo ntago bafitiye impuhwe ku buryo wakwifuza ko igihugu cyagira amacakubiri. Turabiyamye mutekereze kabiri, mwicare mwige, kuko twebwe tubayeho neza. Kuba dusa gutya ni ukubera u Rwanda rw'amahoro. yes Jessica, ngira ngo uramutse urebye kuri telefone yawe nabonye hari kamwe mu dusaza, navuga ko dusaziye ubusa, twirirwa twiyandikisha ubugambo kuri Twitter bugiye butandukanye. Nabonye yaragize gutya, afata akavideo kawe n'akabandi bantu araduhuza, ashyiraho ubugambo bwinshi cyane, ariko nabonye ari byo ajya akunda kugira. Birababaje cyane kubona umusaza nk'uyu ngo nabonye ngo kuri Twitter yitwa ngo ni Jean Paul Ntagara. Aho uzamubona hose uzamenye ko ari icyonde. Ngiye ikintu navuga kuri uyu muntu, birababaje gukura ugakurira ubusa, ugasaza ugasazira ubusa. Birababaje kubona umuntu uzi u Rwanda rwa kera akaba abona n'urw'ubu ari we wa mbere utera intambwe kujya kuruvuga nabi. Birababaje. U Rwanda rwa kera dufite aho twavuye, dufite naho tugeze, tuzi naho dushaka kugera imbere hacu. Sinzi impamvu rero umusaza nk'uyu ufite imvi mu mutwe, umutwe we watandukanye n'ubwonko. Birababaje cyane. Ni ukuvuga ngo umutwe we wakoze divorce n'ubwonko, kuko yaba afite ubwonko mu mutwe we bitaratandukanye, yakabaye yatekereza neza. Impamvu ubona gutya nisiga utuvuta tukamfata nuko turi mu Rwanda rwiza. Ntabwo wabona umwanya wo kwisiga utariye, ntiwabona umwanya wo kwisiga udafite umutekano, ntiwabona umwanya wo kwisiga udafite ubuyobozi bwiza. Niyo mpamvu rero iki kigarasha gifite imvi mu mutwe, imyaka agezemo si yo kwanduranya, imyaka agezemo si yo gusaza nabi, imyaka agezemo si yo gukora ibintu bisebya abo yabyaye, imyaka agezemo si yo gusebya igihugu cye. Imyaka uyu muntu agezemo ni yo gushyira agapira hasi akavuga uti noneho aho bigeze, navuze ibibi byinshi ku gihugu cyanjye, reka noneho mvuge ni byiza. Narakosheje ndanaruhi, ase bundi bibi bihari nibihe, bundi babikuraho ibyo bavuga. Mbanza baryama bakarota bimukiye mu gihugu muri bya bihugu by'intambara. Nta ntambara dufite iwacu, dufite umutekano, dufite amahoro. Niyo mpamvu nicaye ahangaha ndi no kubivuga, turi kumvikana. Ikindi kandi ni benshi, haro bita ngo ni Pascal Nizeyimana na Felicite Mwemayire. Ndahera kuri aka kana kumugirigiri ngo nimugire ne. Aka kana, aka kantu wakana we koko igihe ugezemo hari cyo gushyira amaboko hamwe n'abandi mugakorera igihugu cyababyaye, hari cyo kujya hari ukavuga ibyiza by'igihugu cyawe, hari cyo gushakisha imibereho koko n'ubundi kugira ngo utere imbere. Ubu igihe ugezemo nicyo gufata ubucucu n'uburofa bwose n'urwangano no kubibi bibi no gutesha agaciro igihugu cyakubyaye. Ntabwo ushobora kwicara ugatekereza ati igihugu cyarambyaye. Hari impamvu mama yambyariye mu gihugu cy'u Rwanda, hari impamvu niswe umunyarwanda. Reka mbe proud yabyo, kandi nimba proud uvuge n'ibyiza by'igihugu cyawe. Hari impamvu igihugu cyawe wakivukiyemo, umuyaga nuze ngo kujyane, wari uruhinja urakuru ubaho ungana uko nguko. Imana wagize ikakurindira i Rwanda, nuko mu Rwanda hari umutekano. Ubwo amahirwe wagize yo kubugihumeka, amahirwe wagize yo kuba waravutse ukabaho, amahirwe yo uko wagize ugakuraho kujya ukurira, ukuraho kujya ukorera ibyiza igihugu cyawe. Ibukora n'Imana ntibikunda, kuko ngo yirirwa handi gataha i Rwanda. Hari impamvu ari itaha. Uri gusebya igihugu Imana itahamo. Yirirwa handi gataha i Rwanda. Uzi impamvu ari hitaha? Buriya igihugu kitarimo amahoro yakirirwamo, sibyo? Yakirirwamo ariko ntiyakiraramo.
turi kumvikana yakirirwamo ariko ntiyakiraramo. None rero nkubwiza ukuri mwana mutoya, biragaragara ko ukiri na muto, uri n'agacucu mu mutwe, nta n'ubwenge ufite nawe. Kuko iyo ufite ubwenge wakabaye ureba ukonsa, ukareba uko uyasa, ukareba uko uriyasa, ukareba ko izi saha igihugu cyacu natwe kirimo imikorere. Kuko niba ukoze ibintu rimwe ukabikora kabiri, ukabikora gatatu, kane, gatanu, wakabaye waricaye ugatekereza, ugashishoza, ukavuga uti igihugu cyanjye biti, ubundi igihugu cyanjye niki cyandutira igihugu cyanjye, niki nahabwa cyandutira igihugu cyanjye, ese ibyo naho ubundi narekeye niba naranabiriye nkabiruka. Yego. Noneho nkavuga igihugu cyanjye neza. Birabaje kubona umugore ukuze wabyaye uvuga ururimi rw'ikinyarwanda mbyongerewe, abo wa mbere mu kuza akaprika ibintu, akabyapurika uburyo ki, akaba umuntu muri make ushaka gusubiza inyuma igihugu, utanejejwe n'ubuyobozi dufite, utanejejwe n'aho igihugu kigeze. Si bibabaje? Noneho yanabikora rimwe kabiri ntanabone ikosa. Uri kumva ikibazo? Wenda gukosa bibaho, ariko rimwe kabiri gatatu kane ukaba umuntu uhora atoragura, ndakura heha ko mvuga ku Rwanda, ahora arekereje agakosa gato kugira ngo ahite akizamukiraho. Si bibabaje? Yego. Tubamara impungenge rero, turamahoro, tumeze neza, turatuje, turi mu gihugu cyiza gifite umutekano n'ubumwe. Kindi ARG turayizi, twayibayemo, ibikorwa byayo byiza ni byinshi, birivugira. Yego. Rero bamwe babyumvishe ukundi cyangwa se bakabyumva habayeho kudashishoza, cyangwa se tukabivuga mu buryo bubi, mutubabarire, twakoze amakosa, niyo mpamvu twicaye ahangaha, ndetse munatubabarire kuba hari amajwi yacu mwumvishe kuri biriya bintu. Yego. Jessica, nanjye dusoza ikiganiro, nakongera gusaba imbabazi abanyarwanda muri rusange, by'umwihariko umuryango wa ARG, abo byakomerekeje. Ibyiza byanyu birivugira, hari benshi mwagize abagabo, hari benshi mwatumye b'abagore, kuko nyuma y'ibihe bikomeye igihugu cyaciyemo hari benshi batigeze babasha kubyakira, ariko mwarahabaye mugenda mubafasha, kandi nta n'umwe mwigeze mwima ikaze. Niyo mpamvu twongera gusaba imbabazi, kubera ko tutigeze dukora ubushakashatsi bwimitse, dushishoza. Twongeye kubasaba imbabazi. Jessica, mu magambo makeya, sinzi ubutumwa bwihariye ushobora kugenera by'umwihariko umuryango wa ARG. Mbere na mbere ndasaba imbabazi umuryango wa ARG, nanabasaba imbabazi ku bw'amagambo amwe namwe yagiye atambuka kubera ikiganiro nakoze, ibyanditswe ndetse n'ibyavuzwe. Mbasaba imbabazi. Ibikorwa by'urukundo mukora turabizi, ni byinshi ndetse bimwe biranivugira, kandi rwose turabizi neza ko bigikomeje no gukorwa. Mutwihanganire, mutubabarire, kandi ikindi tubasezeranya ko bitazongera nyuma y'aha ngaha se na nyuma y'ikindi gihe runaka, wenda mwatubabarira. Twebwe ntago twizeye neza ko imbabazi tuzikwiye, nicyo nshatse kuvuga. Ariko kuko tuzi ko umutima w'urukundo murawufite, umutima w'imbabazi murawugira, ubumuntu murawugendana, twizeye neza ko mwatubabarira. Ariko ku giti cyacu twe tuzi neza ko ibyo twakoze ni bibi cyane, mutubabarire rero. Ibyo kuvuga byo kuri ARG byaba ari byinshi, kandi byiza. Reka icyatuzanye hano ni ugusaba imbabazi, wenda igihe cy'ibyiza bya ARG nacyo kizageraho tuzabivuga byimbitse binarambuye, ariko tubasabye imbabazi by'umwihariko abanyarwanda mwese byabangamiye. Nasone nawe yagira ubutumwa mu magambo make ashobora kugenera uwo muryango ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Jewe nyine nanjye nari nkisaba imbabazi, kuko ARG yaratureze, niyo mpamvu abibwiraga yuko dushobora kuba twari dushyigikiye kwivaho ntibishoboka. Niyo mpamvu rero itagomba kuzima, ntabwo tubishyigikiye pe. Ubutumwa nagenera abantu rwose, twicaye ahangaha kuko twaciye bugufi ngo mutubabarire.
mu izina rya bagenzi banjye twese uko turi aha ngaha tubasabye imbabazi, mutubabare kandi turabyizeye kubw'umutima mwiza mugira n'umutima w'urukundo, mutubabare tubasabye imbabazi kandi cyane n'igihugu muri rusange nacyo kitubabarire. Murakoze cyane, nongeye kubashimira by'umwihariko. Nshimiye abakurikiye kino kiganiro kuva ku munota wa mbere kugera ku musozo, kandi nsaba urubyiruko yuko buri muntu uwo ari we wese muzabona ugerageza kuzana ibitekerezo bishobora kubangamira igihugu, muzamwamaganire kure, kubera ko twifuza kubaka igihugu cyacu cyiza kigendera ku ndangagaciro, kuri disipurine, ndetse twamagane inyangarwanda twivuye inyuma, kandi tureke gutega amatwi ibitekerezo byazo, kubera ko bamwe bashobora kubitega amatwi bikazarangira bumvishe ko ibyo bavuga ari ukuri. Ibanga rya mbere rero ni ukutabitega amatwi, ahubwo kubera ko twamenye yuko bitatwifuriza icyiza tukabyamaganira kure. Reka nkomeze nshimire nivuye inyuma, mvuga yuko kuba dufite umutekano, kuba dufite ibikorwa remezo byinshi byiza mu gihugu ari byo bituma twebwe nk'urubyiruko twiteza imbere. Ngira ngo ba Jessica babivuze, mwumvishe ko umwana w'imyaka 22 usa kuriya, ntange ndi umusore rwose w'igikwerere w'imyaka 25, usa neza kandi ubayeho neza, ufite ubuzima bwiza kubera ko ndi mu gihugu cyiza. Ibyo byose rero twabigezeho kubera ubumwe, gushyira hamwe ndetse no gutizanya imbaraga. Dufite internet nziza, ibaze ko nka kino kiganiro dukoze gifite hafi iminota 40 kiraza kugeraho mu gihe kitarenze iminota 25. Ni ibintu byiza abandi babuze, kandi reka dukomeze dushimire ubuyobozi n'igihugu muri rusange. Murakoze cyane.